Televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira ikiganiro ni Waramutse Rwanda. Mushobora gukomeza gukurikira no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za RBA. Ngira ngo mukanya Bazili yababwiye insanganyamatsiko tugiye kuganira. Murabizi hari ibikorwa bitandukanye, hari imihanda, hari imiturirwa, hari ibikorwa rwose binogeye amaso umuntu asanga bitari no mu mujyi wa Kigali gusa ahubwo no hanze yawo. Hari abantu batandukanye rero usanga bafite ibibazo bitandukanye z'amasoko aboneka byagenze bite bica muzihe nzira kubona isoko bisaba ibi nibi hari imyumvire itandukanye niyo mpamvu muri aka kanya iruhani ruhande rwanjye imoso bwanjye ndi kumwe n'uwingenejo Yesu akaba ari umuyobozi w'ikigo gishinzwe gutunganya amasoko ya Leta RPPA kaze mu kiganiro Waramutse Rwanda Joyeuse aha kandi iruhande rwanjye nanone iburyo bwanjye ndi kumwe na ingenieur Kazawad Papias akaba ari umuyobozi w'urugaga rw'abayenjeniyeri mu Rwanda akaba kuriye na discipline mu rugaga rw'abayenjeniyeri ku isi yose ikaze mu kiganiro Waramutse Rwanda Papias tubaye ikaze tugiye kuganira ngira ngo insanganyamatsiko yacu twari twamaze no kwitangariza abadukurikiye wende reka mpere kuri Joyeuse Nihe shusho mwaha abanyarwanda kubijyanye n'itangwa ry'amasoko cyane cyane mu bikorwa remezo ariyo twibandaho uyu munsi. Murakoze cyane Bazil kandi nongere nshimire RBA ngira ngo ubushize ubwo nari hano twariho tuganira ku bikunze kuvuga by'ibiciro uyu munsi ngira ngo turi kwibanda ku bikorwa remezo. Ngira ngo hari icyo mba nshaka kubanza gukarifyinga cyangwa se kugaragaza kuko RPPA abantu bakonze kuyibona nk'aho ari itanga amasoko ntaga ari byo rero ngira ngo hari gihe twabayeho koko mu gihumbi kimwe 1996 igihugu cyari kiri kwiyubaka ndetse n'amasoko yari ataraba menshi kubigaragara icyo gihe rero National Tender Board koko yatangaga amasoko ku rwego rw'igihugu hose iyatangira izindi nzego za leta ariko byagiye bihinduka mu 2011 niho wasangaga noneho RPPA nibwo yagiyeho mu 2007 nibwo itegeko rishyiraho RPPA ryagiyeho noneho itangira gukora ariko itanga amasoko ku gigero runaka andi agatangwa n'izindi nzego uko ubushobozi bugenda bwiyubaka rero byaje kurangira mu 2011 twebwe nka RPPA dusigaranye gusa kureba imigendekere myiza y'amasoko imitangire yayo wenda turaza kubigarukaho rero ubu turi ku rwego rutanga rushyiraho imirongo ngenderwaho polisi yo gutanga amasoko kurusha uko twebwe dutanga amasoko tugarutse rero ku bikorwa remezo ngira ngo iyo urebye iyo ugereranyije n'amasoko muri rusange atangwa ibikorwa remezo nibyo binini kuko mu bijyanye n'umubare w'amasoko ntabwo ari menshi cyane ugereranyije n'ibindi kuko ubwo tuba tuvuga nk'amasoko yo kugemura wenda ibiribwa amasoko yo gukora inyigo se n'ibindi bitandukanye ariko iyo ugeze mu bijyanye n'ibikorwa remezo byo kubaka imihanda kubaka amavuriro amashuri n'ibindi usanga mu bijyanye noneho n'agaciro nibyo binini iyo tureba nko ku mibare dufite y'umwaka ushize iyo ugereranyije n'ibindi byo biragenda bikagera muri biliyoni hafi 260 iyo urebye muri percentage usanga turi ku kigero cya 53% by'amasoko yose yatanzwe so hejuru y'icya kabiri cy'amasoko ya leta mu bijyanye n'agaciro ibikorwa remezo nibyo bifata uruhare runini bivuze ko nabyo bifite ibibazo byinshi byabyo tuza wenda kuko yego turaza kubyinjiramo General Kazawad ibyo bikorwa remezo tuvuga ni mwe bw'aba engineer ni mwe mubibamo ndetse na barwiyemeza mirimo ni mwe muzi byinshi nkurikije ibyo ngibyo deja RPP yavuze kuri ubu ngubu imikoranire yanyu hagati yanyu ndetse n'izo nzego zitanga amasoko mubona yifashe gute urakoze Bazil ariko mbere yuko nkomeza nagira ngo nkosore ntabwo ari nge muyobozi w'urugaga rw'abayenjeniyeri hari abansimbuye nge ubu ngubu ndi umuyobozi ushinzwe anti-corruption mu rugaga rw'Inyafurika ndetse no mu rugaga rw'isi rw'abayenjeniyeri ariko ntago ari jyewe nkiri umuyobozi urugaga rw'abayenjeniyeri narasimbuye tugarutse ku kibazo rero mwari mumbajije
mu byukuri navuga yuko imikoranire ni myiza ariko iracyafite nyine ibintu bigomba gukomeza bikanozwa kandi bikitabwaho kugira ngo abayenjeniyeri bubahirize inshingano zabo nk'uko amategeko n'amasezerano baba bakoze abasaba ndetse n'igihugu muri rusange kibyungukiremo aho gishora amafaranga kandi kikabona ibihwanye n'aya mafaranga yasohotse nkaba rero muri make navuga yuko nubwo hari ibyo kunozwa ariko imikoranire hari ubushake hari n'uburyo bugenda bukorwa buhoro buhoro kugira ngo bigende birusheho kunoga ndetse n'abayenjeniyeri barusheho kumenya neza inshingano zabo mu kazi bakoramo ka buri munsi k'ibikorwa remezo ariko se ubundi abayenjeniyeri wenda nagira ngo munadusobanurire urugago bwarwo kubera ko uravuga inshingano abayenjeniyeri bafite ukavuga n'amategeko ari myiza ubundi urugago bwarwo rusobanuye iki muri ibyo bintu byose turimo tuvuga urugaga rushyirwaho n'itegeko ryagiyeho mu 2012 bigahabwa inshingano eshatu z'ingenzi ikintu cya mbere ni ugucunga neza umwuga wa engineering gutuma mbese abawurimo bakora neza bakanakora ibyo bagomba gukora mu buryo bwubahiriza amahame n'amabwiriza y'umwuga mpuzamahanga ndetse n'ay'igihugu indi nshingano ya kabiri ni iyo kuwuteza imbere urabona ibihe n'abantu bagenda basimburana uyu munsi hari abasaza bagenda bava mu mwuga kandi bari bawurimo hari n'abinjiramo bakiri urubyiruko kwa guhererekanya rero ububasha no n'umwuga ndetse no kugaruka no mu mashuri matoya n'ayisumbuye kugira ngo abantu bakunde gukora wa mwuga uyu munsi hari ukuntu iyo tugiye usomye statistics z'isi usanga umubare w'abayitabiraga kwiga engineering mu bihugu cyane cyane by'amajyambere ndetse n'ibyateye imbere igenda igabanuka ugasanga abantu baravuga ngo twiga ibintu bitugoye bituvuna ariko twajya mu kazi ugasanga ibyo tubonamo bidahwanye n'imbaraga n'ubushobozi tuba twashoye urumva rero hariho inshingano yo gutuma nko mu Rwanda hatazabaho icyuho cy'uko abantu bose banga kujya kwiga uwo mwuga iyo nayo ni inshingano ya kabiri indi nshingano ya gatatu ni iyo noneho kureba yuko ihame ry'ubumenyi bwa engineering ryubahirizwa kubera yuko uko ikoranabuhanga riza rigera mu bintu byose ndetse hari n'ibindi bihinduka bimwe bigasaza n'ibindi bishyashya bikavuka hagomba rero kureba yuko uwabaye enjeniyeri w'imyaka 50 ishize n'uyu munsi ndetse n'uwa 50 izaza akwiriye kuba yujuje za standardi zo kuba engineer kubera yuko umwuga wa engineering bavuga yuko mu ncamake ni ugukemura ibibazo sosiyete ibihura nabyo ukabireba mu buryo bw'amaso areba ugakoresha bwa bumenyi wize cyangwa wigishijwe kugira ngo ukemure bya bibazo mu buryo bwawe nicyo rero bisobanuye itegeko rishyiraho urugaga nicyo rwarushyiriyeho muri rusange ngira ngo ikigo ni ikigo gishinzwe gutunganya amasoko ariko se kugira ngo umuenjeniyeri ahabwe isoko bisaba iki ahangaha turagira ngo n'abandi bafite ya myumvire ko kugira ngo umuntu ahabwe isoko hari izindi nzira bicamo ngira ngo izo mvugo mujya muzumva hirya no hino mugira icyo mubabwira bumve igisabwa kugira ngo ibyo byose abapiganwa isoko baba ari benshi ashobora kuba ari kazawadi na bagenzi be n'abandi ariko hakaza kugira umwe uri habwa murakoze cyane Evelyn ngira ngo na byiza ko turi kuvuga infrastructure cyangwa se sector y'ibikorwa remezo aho usanga yugereranyije n'izindi zikora amasoko ya leta byibuza yo ifite navuga ko organize nimba ariko nabyita mu bijyanye n'amasoko ya leta kuko ngira ngo kuko byagaragaye nk'uko nabivuze ko ariho hari hagenda amafaranga menshi
nubwo ngo hari hagiye habaho n'uburyo bwo kuzamura professionalism nimba ariko ubunyamwuga nkuko ya Kazawadi yarabivuze. Ariko noneho ku ruhare rwacu nka RPP ndetse dufatanyije n'izindi nzego dukorana harimo na Minifra ya na RTD n'izindi zijyanye zirebana n'ibikorwa remezo, habayeho noneho gushyira ba rwiyemezamirimo mu byiciro buriya mu bijyanye no kubaka yaba ari imihanda, kubaka amazu se, kubaka amavuriro bridges ubundi tugira kategori dufite cyangwa ibyiciro zijyana na amazu, imihanda n'ibiraro, imiyoboro y'amazi gutyo. So nubwo ngo ibyiciro rero ukuntu bimeze bigenda bijyana n'ubushobozi, ubwo ndavuga ubushobozi mu kuba warangiza isoko ukarikora neza ukarirangiza, ubwo ni ukuvuga ngo ubushobozi bw'amafaranga, ubushobozi bw'ibikoresho, yewe n'ubushobozi bw'abakozi ufite. Usanga rero amasoko agenda nyine abantu bagomba kuyapiganira hari ibyo bagomba kuzuza, ariko mu rwego nanone rwo gufasha ba rwiyemezamirimo bato cyangwa se abatangira nk'umuntu wenda arangije kaminuza ibyo byose ntago afite ubushobozi bwo guhita akora isoko rya miliyari, ariko wenda ashobora gukora iri munsi ya miliyoni 10 cyangwa se iri munsi ya miliyoni 50. Rero hari uburyo bwo kubafasha ubu ngubu mu itegeko rishyashya minisiteri y'oda twatanze icyo nakwita umubare utarengwa umuntu ashobora kuba atasabwa kuba yatanga nka experience yuko yakoze ahandi. Ubu ngubu mu bijyanye n'amasoko manini ya infrastructure usanga byibuza bitarengeje miliyoni 100 z'amanyarwanda, umuntu ntabwo aba ari busabwe yuko afite reference, gusa tumusaba yuko afite ubushobozi bw'abakozi bayakora. Icyo gihe agomba nyine kuba urugaga rumwemera nk'umwenjeniyeri, agomba kuba afite ibyangombwa yaba ari ibya RSSB, akaba yerekana yuko kampani yanditse muri RSSB kuko n'abakozi bagomba kuzabishyurira ibyo bagomba, ndetse no kwerekana yuko afite nta mwenda afitiye Leta mu misoro cyangwa se nimba nayifite yemerewe gupigana aya masoko kuko nabyo burya biremewe. Ikindi gupiganwa buriya iyo ntabwo ari inzego zose zikunda kwaka amafaranga yo gupiganwa, ariko n'ubundi si na menshi, ni hagati y'ibihumbi 5 n'10. Ikindi noneho ni mu ikoranabuhanga, ari naho mpera mvuga nti sinamenya neza impamvu akireho iyo perception yo kuvuga ngo wenda hari ikintu watanga kirenze kugira ngo ubone isoko, kuko urarepiganira bigaca mu ikoranabuhanga, nubwo hari aho dufite wenda taratangira guca mu ikoranabuhanga, ariko ni ibintu byoroshye. Niyo ukeneye ubufasha turagufasha tukakwandika mu ikoranabuhanga ukabasha gupigana. Amategeko rero agenda yoroshywa kugira ngo he kubaho gukumira bamwe, yaba ari abanjeniyeri batoya, ari abari hagati, ari abafite ubushobozi burenze companies ziri mu rwego rwo hejuru, bose bagira aho bibona mu bijyanye no gupiganira amasoko cyane cyane ajyanye n'ibikorwa remezo. Ngira ngo nabamara impungenge, ngira ngo izo mpungenge umara abantu, wenda nagira ngo mbaze engineer Kazawade avuze ibyiciro by'abanjeniyeri bato abamaze kugira experience, ariko muri uru ruhando murimo ikintu cyo kuvuga ngo umu engineer w'umunyarwanda n'umunyamahanga imbere y'utunama dutanga amasoko babonwa kimwe? Kazawa murakoze. Mu by'ukuri ntabwo icyo kibazo wavuga yuko hari ahantu na hamwe bavuga ngo umunyamahanga afite izi benefit, ahubwo usanga hari amategeko wenda ashobora kuba hari adahurizwa hamwe cyangwa mu iyubahirizwa ryayo ntabashe kuba yakubahirizwa neza. Ariko mu by'ukuri mu masoko y'ibikorwa remezo nta nationalite zizamo, bareba experience, ariho uzanasanga n'amasosiyete y'abanyarwanda hari igihe usanga ibyasabwe n'abo bantu na competence basaba abanyarwanda badahari cyangwa atari na benshi, bigatuma bifashisha abanyamahanga bo kuza kugira societe ni inyarwanda, ariko abo yagaragaje nk'abazayikorera akazi ni abanyamahanga. Ibyo rero amategeko arabiteganya nkuko nabisobanuye.
ibishobora kuba bitagenda neza ntabwo bipfira ko amategeko atagiyeho nta nubwo bipfira yuko hatari ubushake bwa politike bw'uko bikorwa ahubwo nk'uko mubizi ibintu bishya buri gihe biravuna niyo byaba ari byiza abo babibwira biranashoboka ko wenda hari n'ababa babyungukiramo kuko buri gihe iyo hari iki buriya hari ikintu cyose kiba gifite inyungu hamwe gifite n'ingaruka zindi mbi ahantu icyo rero navuga hangaha ni ukuvuga ngo ubuyobozi bwo ntago bukwiriye guterera agati mu jisho ngo buvuge ngo twageze iyo tujya urugendo ruracyari runini gaps ziracyarimo kandi umuti wo gukemura izo gaps ni ugufatanya no gusangira amakuru ku inzego zose kubera yuko iyo urebye wenda nk'ahantu bashobora kuba bahagaze neza kuturusha icyo baba baturusha n'icyo ngicyo aba banyamahanga yego imikoranire y'inzego ugasanga iyo bavuze professionalism si umuntu umwicunga yewe ntabwo urugaga rucunga abayenjeniyeri ariko ntabwo urugaga ruzamenya ko abayenjeniyeri barwo bataza akazi n'inshingano bagomba gukora hatabayeho umuyoboro wo gutanga feedback noneho urugaga narwo rugasuzuma ngo ese mu bantu dufite ku isoko igihumbi cyangwa ibihumbi bibiri ni percent ya kangahe yabavugwa ko badashoboye mu bantu bari mu kazi abatubahiriza inshingano zabo barangana iki izo framework rero iyo zidahari cyangwa zikaba zinanditse mu mategeko ariko abahuye n'ibibazo cyangwa abo bikubise ugasanga barabyihereranye ntabwo ayo makuru asangiwe iyi nzego rero zihari ikiba gisabwa kugira ngo ibyo bikemuke ni ugusangira ya makuru bakareba aho bipfira noneho hagakosorwa Ese risangira ry'amakuru riraba Joyeuse wenda umuntu ahere kuri mwebwe bwo iyo tugira wenda nkamine frana yo tuba tubajije ikibazo nk'icyo ngicyo ariko namwe mu rwego rwa leta irisangira ry'amakuru riraba ku buryo hari feedback zituruka muri abayenjeniyeri muba mufite mwabona umuntu uje gupiganira isoko ariko muzi neza ko hari byo mukemanga mukaba wenda mwavuga mutahantu muhitondere murakoze cyane ngira ngo imwe muri processes ziba muri RPPA harimo ubundi buriya umuntu yatitwaye neza mu gukora isoko hari process hariyo kumushyira kuri blacklist blacklist rero buriya yo iyo uvuze ko atitwaye neza biba byaragenze gute hangaha zo yenda ngira ngo tubwire nk'ingero mushoko wa mwarahuye nazo yego ingero zimwe natanga buriya tugira ba rwiyemezamirimo bajya bata amasoko turamuva benshi cyane atarangiye rwose iyo ni poor performance iri mu bihanirwa n'itegeko ariko ubwo wenda habaho no kugerageza gusesengura neza impamvu bataye masoko n'izihe hari igihe koko hari abavuga bati wenda twatinze kwishyurwa ari naho wenda nongera kugaruka nkavuga ngo buriya ni nayo mpamvu hagiyeho ziya kategori kugira ngo umuntu barebe nimba ubushobozi bwe afite abasha kuko gukora isoko wenda nanagarutse inyuma ubu RPPA gushyira imbaraga cyane kugira ngo kategori ibyiciro byashyizweho byongere bishyirwemo imbaraga kandi bigizwemo uruhare n'abapiganira ayo masoko ikindi usanga hari igihe usanga umuntu kugira ngo yibonere isoko aragiye aravuze ati wenda umuntu uzaba uri kuri site ni injeniyeri wenda runaka ariko wajya gukurikirana ugasanga umuntu yewe nta nubwo bigeze babivugana nta nubwo azi yuko bamushyizemo ubundi ugasanga CV zatanzwe wagera aho isoko riri kubera ugasanga abo bantu ntabahari haje abandi kandi buri itegeko riteganya uburyo abantu bahinduka abo watanze upigana hari n'ukundi usanga abantu bahemba ama-CV ubundi cyangwa se bagahimba ibyangombwa kuko wenda bavuze bati dukeneye yuko abantu bakora kuri imirimo ni abantu baba bafite experience ingana gutya bakoze imirimo isa nayo wenda ugasanga habayeho rwose gutanga amakuru atavugisha ukuri kugira ngo umuntu abone isoko ibyo rero iyo bigaragaye tugushyira kuri blacklist ibyo rero bisangizwa n'urugaga ariko birenzeho nanone ngira ngo hamaze kugaragara ko hari ikibazo koko uko bigaragara feedback hagati y'urugaga na RPPA cyangwa n'inzego wenda hari aho igomba kongerwa imbaraga nk'uko byavuzwe ndetse nigeze no kugira igihe cyo guhura na chairman wabo ndamubwira nti wadufasha iki kuko byari bimaze kugaragara ko
abantu ikintu cyo kudakoresha amakuru ariyo kigenda cyiyongera uko bukeye n'uko bwije ndetse rimwe na rimwe iyo abantu bagiye no mu nkiko bakavuga batese ubusinyatire kugira ngo wende verifiye ko ari original ugiranije niyo nubwo umuntu yaba yarabyemeye ko atari we wayitanze ariko ugasanga hagiye habamo ibibazo ubu icyo turi gukorana ni ukugira ngo turebe byihuza yaba ari ikoranabuhanga rihari hari disi dufasha buriya kugira ngo habeho digitalization y'ibintu bitandukanye muri serivisi za leta niyo mikono wenda tube twagira kugira ngo umuntu twizere yuko koko nimba avuze ati ni joyeuse uzaba uri kuri site joyeuse aba ari ubyiyemerera he kuba hari kumuhimbira cyangwa se kumushyiramo kandi atanabizi ikindi nonone no kubafasha kugira ngo nimba umuntu atsindiye isoko habeho kugira ubundi kera habagaho cap ibyo nabyo bigomba gushyirwa muri procurement kugira ngo umuntu twe kumuremerera no kuvuga ngo nimba uhaye umuntu amasoko atanu ukabona koko yatsindiye amasoko atanu mu gihe kimwe simpamya ko uwo muntu ashobora kuyakora kubera ko n'icyo ubushobozi kigomba kugaragara ibyo ngibyo nibyo twagerageza kuganira n'urugaga kugira ngo turebe uburyo dufatanya kuko buriya amasoko ya leta mbonaho tugenda tugana ni ikintu kigomba gushingira ku bunyamwuga ku byiciro byose kugira ngo ayo makuru ahanwe ahanwe koko abatitwara neza bamenyekane ndetse bakumirwe nubwo hari blacklist hari n'abatanga amasoko batayirebyeho inzego zimwe cyangwa bakazirengagiza ubona e-procurement ikoranabuhanga ry'amasoko ya leta riri gushyirwamo imbaraga ku buryo umuntu uri kuri blacklist n'ubundi aba ari no muri iryo koranabuhanga ku buryo utabasha kumuha isoko mu byukuri si blacklist ayijyaho igihe kingana iki ni burundu biterwa n'igihano nk'urugero wenda nko kuri ibyo byo guta amasoko ubundi tumuhana imyaka itanu kutavugisha ukuri byo buriya ni ikintu gikomeye kuko hari ibindi byinshi nabyo bikurikiraho ho n'imyaka irindwi ariko noneho iyo ugiyeho kabiri bwo ni burundu iyo ugiyeho kabiri uhamye ukaba wahindura umwuga rwose urawuhindura ukareka gukorana na cyangwa ugakora amasoko atayareba ukajya wikoranira n'abandi kuko ubwo tuba tugufata nk'umuntu watunaniye kuko ngira ngo barabe ariko se wenda ari kazawadi uko kutatanga amakuru atari yo ayo makosa RPPA ivuga akunze kuba ku bayenjeniyeri aterwa n'iki iyo muganira bababwira ko impamvu ari iyihe cyane cyane ibyo byose mukora inama zitandukanye n'ahandi hatandukanye muhurira muri no mu rugaga rumwe ikibitera cyo ni impamvu ni nyinshi hari igihe uganira n'abantu abantu bakakubwira ati giye maze imyaka itatu nta soko nta kazi mfite no mu rugo kubaho mbese akakubwira ati nabitewe n'ubukene n'inzara ariko nanone mu mwuga ntago ibyo ngibyo bibi yego ushobora kureba koko ku muntu yarakenye ariko hariho za kirazira ni nayo mpamvu zangaga ziba zisabwa ko zigomba guhaguruka zikareba ibyo bintu ikindi hari abantu kuba batazi yuko ibyo bintu bitemewe hari nk'amakosa yakunze kuba mu bihe byashize ugasanga abantu umuntu yaguhamagaye umwemerera CV ariko nk'uko amategeko abisaba yuko ya CV ugomba kuyisinyaho ariko umunsi wo kuyisinya iminsi yarangiye wenda uri ingoma cyangwa uri ibutare we ni Kigali arabara amasaha yo kubirangiza akisinyira cyangwa ngira ngo deja arabizi muri urumva byose bishingiye kuri kwa kutakuba umunyamwuga cyangwa na za nzego zidakorana ngo zihwiture ba bantu ibyo bakwiriye kwirinda n'ibyo badakwiriye kwirinda isoko hari igihe bari akenshi itegeko rivuga yuko rijya hanze nibura iminsi mirongo itatu ariko usanga abantu bakora ku masoko icyumweru cya nyuma ku munsi wa nyuma cyangwa n'amasaha ugasanga rero amakosa yego araba kandi kubera bari yanditse mu itegeko ntago wavuga baravuga ngo kutamenya itegeko ntago bikugira bikuvanaho ko rya tegeko riguhana ni ukuvuga ngo ni inshingano za buri wese kumenya itegeko rihari ibyo inshingano ze zimugomba ndetse no ku rwego rw'urugaga navuga wenda ibintu byakozwe mu Rwanda kugira ngo abantu banabimenye nk'ubu ngubu nta mu enjeniyeri wo mu Rwanda n'abanyamahanga uretse ko tutarabasha kubazana bose uhabwa lisansi yo mu Rwanda nibura atafashe indahiro indahiro imwibutsa inshingano ze
kambwira nyamuneka ikintu utizeye neza cyangwa utari siri mu mwuga wawe ntuzagisinyire ikintu utazakora ntuzagisinyire byumvikane ko rero naba jyewe nguhaye CV yanjye ukayipiganira ukabona isoko nawe ni inshingano zawe kukakazi ngakora iyo ntagakoze ukaza nundi ngomba kuba nakwemereye nka gusinyira ko ntahari kuko habaho ikintu cyitwa disponibility mba nabisinyiye kandi birashoboka yuko nshobora kuba narapiganwa amasoko atatu nkareba ubu ngubu nta kazi mfite kubera uwo wemereye nta garanti yuko ari uzaribona ugahaba atatu cyangwa bane bagiye mu masoko igihe rero wa muntu yaje wenda babiri bakabona isoko waribonye mbere akagutwara cyagihe araza akakubwira ngo rya soko ryabonetse none ngwino urikore icyo gihe rero wewe umunyamwuga usabwa yuko umubwiza ukuri ukamubwira ngo ntabwo naboneka kuko nabonye irindi icyo rero nanone amategeko asaba yuko kugira ngo kuko baba baratanze amanota kuri CV ya wa muntu wenda iyo CV itaza kubamo yari kubona makeya uwo yatsinze wenda ntamutsinde amategeko ya procurement asaba yuko urwego wa muntu agomba gushaka CV iri superior cyangwa ingana na wa wundi akayiha rwa rwego rwatanze isoko rukayanariza rukareba ko izana ya manota kuri rya soko nkuko byagenze noneho bakabona kumwemerera akajya mu kazi ariko ikibazo ahantu kiri ni he ho mvuga ngo inzego zikwiriye gukorana akarere karagenda kagatanga isoko CV na experience rwiyemeza mirimo wagize yajya gukora isoko babandi bose ntihaze numwe urumva ko ikibazo kiri ku rwego rwa leta rwatanze isoko ntago cyubahirije amabwiriza kandi ibyo ngibyo sinzi naba no muri audite iyo bagiye gukora audite bareba ko koko babantu aribo bakoze cyangwa bareba naba hajemo umuntu yajemo akurikiza procedure ibyo rero iyo bibaye bina depriving rights na abayenjeniyeri bazima ari abashomeri wenda kuko atinya urwiyemeza mirimo atinya ngo uyu nguyu na yari kuzansaba uyu mushahara reka shaka ufite experience nkeya ndetse wenda naba yari engineer w'imyaka 5 ya experience ushaka umuhae urumva ibyo ni ibibazo kandi bitakemurwa n'urugaga rumwe bitanakemuka n'akarere kamwe ahubwo hakwiriye kuba ya mikoranire ariko wenda yo kugira ngo niba mbyumva neza Joyeuse no ku ruhande rwa leta cyarimo ikibazo ngira ngo hari icyagaragaje ariko kuki icyo cyuho no kwirengagiza ku ruhande rwa leta kandi nyuma bigira ingaruka kuri wa muhejero ni cyangwa guhemeza mirimo yego murakoze cyane nkuko yarabivuze koko niyo tugiye muri za inspection dukora usanga koko inzego za leta zitanga amasoko hari igihe baheruka batanga isoko ibizakurikiraho hane igihe babimenya ruko ari twe tubibabwiye wenda tugiye tukababwa tutari kwa hantu hari ikibazo kuko wenda hari nibyo tutavuze buri ari natangwa nta nyigo ihari cyangwa se n'inyigo za kera se hari uruhare runini inzego zitanga amasoko mu by'ukuri zigomba gushyiramo imbaraga ari nabyo dukunda kubakangurira iyo tubibonye gutyo mu by'ukuri turabandikira tukababwira tukabagaragaza ikibazo kiri ariko nanone nagira ngo nubwo urwego rwa leta rwa rufite amakosa nyima tuvuga ngo turi gukora ibintu bishingiye ku nyamwuga uriya muntu uri gukora isoko azi neza yuko umuntu yashyizemo yego wenda ashobora kuvuga ati namaramuko ariko njya mbyita yuko igomba kuba shared responsibility kuko sinzi neza yuko wenda tuvuye mu byo kuvuga ngo turi gushaka indonke tugiye kuvuga ngo turi abanyarwanda turi gukorera igihugu nimba uzi neza yuko igikorwa remezo nawe uzagendaho niba ari umuhanda niba ari ikiraro nawe uri umunyarwanda ugihaye umuntu udafite ubushobozi nawe urabizi mu by'ukuri nubwo rero rwego rwagira uburangare ariko nimba uri umunyamwuga nubwo nyine ubunyamwuga navuga ngo buracyari hasi ariko twifuza ko buzamuka numva nabyo biba ari byiza yuko bigaragaza iyo uvuze ngo buracyari hasi bwo ubushatsi kuvuga ikijwe nibyo byose agiye agaragaza ni ukuvuga ngo abantu baracyerebera mu ndorerwamo yuko agiye gushaka amafaranga hariya aho kubebera mu ndorerwamo yuko ngiye gukora ibintu kugira ngo
n'uzazavuga ati ibintu byakozwe n'umunyarwanda ari naho yo mpamvu usanga bavuga bati ese kuki abanyamahanga buryo wenda sinabavugira ijana ku ijana ariko hari igihe bigeraho bakavuga bati byibuze ubwo hari ibyo bakoze bikaba byitwa yuko byakomeye hari icyo wareberaho ugasanga wenda bakunze kuvuga ngo byibuza tugereranyije n'ibyo yakoze wenda reka tumuhe isoko ariko n'abanyarwanda tubaha opportunity n'itegeko rikwemera buriya yuko wakora na joint venture ugafatanya na wa muntu kugira ngo uzamure ariko ngira ngo haracyarimo ubushake buke sinzi nimba byo kuvuga ngo wenda turacyakenye wenda turacyashaka amafaranga mbere yo kutangira kuba abanyamwuga simbizi ariko nta n'uyashaka ngo bavuge ko yabonye Evin wihangane hari abantu batwandikiye ibitekerezo byanyuze kuri Twitter wenda tubanze tubinyuzeho amaso bikeya hari ikintu kitwa rusko ibitekerezo abantu batwandikiye hari abantu banditse ibitekerezo byinshi ariko twafashe bikeya kugira ngo wabidusomera Evin hari rero wagize ati iki ni igitekerezo twashyizeho na RBA bivugwa ko mu mishinga y'ibikorwa remezo hajya haba mu ruswa biturutse mu mitangire y'amasoko iki kibazo mukibona mute cyakemuka gite iki ni kibazo twari twashyize ku rukuta rwacu rwa Twitter hari abantu batandukanye ari nka Karangwa yahise agira ati nibyo kuko hari aho ubu n'ibikorwa remezo biba byubatswe nabi ku buryo niyo waba utarabyigiye ubibona n'amaso yawe ko byakozwe nabi ariko kubera yatanze agapfuka amaso ubwo ni ruswa kagahuma ibitekerezo kakibagiza umutima nama inshingano ntibe igifite umwanya kugira ngo agaruze ayo yatanze uyu ni Karangwa hari kandi Hamada Nzeyimana yagize ati ruswa yacika hatabayeho gutanga amasoko ariko mu gihe hakirimo gutanga amasoko ni ngombwa ruswa izakomeza kubaho mufite abana baba bararangije za kaminuza baba injeniyeri kuki mutabaha akazi bakaba aribo bakora iyo mishinga aho gutanga igikorwa n'abantu igikorwa n'abantu kugira ngo yanditse nabi hanakorwa aha uyu ni Hamad hari Erickson yagize ati mwaramutse neza gukemuka biragoye kuko ruswa ikomeza guhashywa niko n'abayitanga bahimba andi mayeri ngo hari n'undi wagaragaje wenda iki gitekerezo ngira ngo ntitwakitanze ariko nahoze nkibona agaragaza nanone ko ngo kuba amasoko asigaye atangirwa ku buryo bw'ikoranabuhanga cyangwa se online ngo hatabaho ngo kuri kram sinzi niba ari nabyo ubwo Joyeuse yabanza akadusubiza icyo ngicyo mbere yuko tugaruka kuri ibitekerezo by'abandi aho ngaho ngira ngo ahubwo ni yaba yibeshye kubatangwa ahubwo mu ikoranabuhanga niyo barekeramye duhita tubibona vuba twebwe ya nicyo kidufasha buriya turi no gushaka ku buryo ahubwo menshi yajya mu ikoranabuhanga kuko niyo yarekerama wenda ntasubizwe kuko nabyo bijya bibaho ukabona abantu rwose baranditse barasaba mudusobanure kuri ibi bintu byumvikana ukabona urwego rwaricecekeye nk'aho rutabibonye twebwe biratworohereza guhita duhamagara tukababaza tuti ko tubona isoko ririmo ibibazo kuki mudasobanura ndetse buriya ni igitabo iyo gitangajwe akenshi kuba ko muri RPPA harimo n'abantu baba bafite ubumenyi butandukanye harimo n'abo ba engineer ashobora kuvuga ati uburyo iri soko riteguwe harimo ibibazo tukabahamagara ari nawe twandikira tukababwira tuti nimuhagarike mubanze mukosore igitabo mukitwoherereze tucyumvikaneho mubone kongera kugitangaza ibibazo birahubwo muyabera hanze kuko hari na ba rwiyemezamirimo muvugana bakavuga ngo hari ahantu tuzi wenda sindi bubavuge hano abo bajya bavuga ati iyo utasinyeho ngo wenda ujye ushyireho utumenyetso hari igihe urupapuro ngo barushinguzamo ntabwo mbifitiye gihamwe ariko usanga abantu bamwe babivuga rero buri ikoranabuhanga ahubwo riri kudufasha gukumira iyo ruswa
ariko no nanone nje mvuga nti barwemeza mirimo badufashije buri hanje mbafata nkaho ari bo gufatanya bikorwa ba mbere inzego zishobora kutabikora kubera yuko nyine hari abantu bifitiyemo inyungu zabo ikoranabuhanga rigiyeho ngira ngo bajye bavuga ngo umuhigi nimba yiga ubwenge n'inyoni ziga ubundi nubwo ngo uko ikoranabuhanga rishyirwamo imbaraga nabo wenda bashaka andi mayeri wumva nayo adasobanutse wenda gutinza kwishyura umuntu ngo abanza kurebe nabyo tujya tubyumva tuba tubona ba rwiyemezamirimo ari wabafatanya bikorwa beza tubasaba ko babitubwire ariko ujusanga abivuga iyo hari uwamurushije gutanga nyinshi ntabone ibyiza kazawadi hari umuntu wanditse avuga ko abayenjeniyeri bato bakirangiza kaminuza badahabwa umwanya ndagira ngo banze unatubwire ubundi umuntu winjira mu rugaga rw'abayenjeniyeri abayujuje iki ese mubona abantu bose bisangamo abayenjeniyeri bari mu Rwanda urugaga barwisangamo cyangwa hari n'abatararumenye iyo turebye kuko nta nyigo ihamye turakora dusanga hari abakiri benshi bakorera hanze batari mu rugaga kandi ntacyo bibatwaye ibyo nabyo bigaca intege wenda wa wundi uvuga ngo ko runaka arimo ari mu kazi jyewe kucyaya amafaranga ya buri mwaka inama munsaba ama training munsaba kujyamo kuki hari abandi kandi mutanayanyishyurira ngomba kwishyurira bigatuma rero hari abantu bumva yuko kuba mu rugaga ari umutwaro wiyongereye cyane cyane ko hari abandi badafite icyo bamisinga kandi batarubamba izo nizo za gaps mu by'ukuri ziba zisabwa kugira ngo zizibwe noneho ibintu bibashe kuba byakemuka ikibazo rero warumbajije nta nubwo ari abayenjeniyeri batoye jyewe nashakaga wenda nisabire cyangwa mvuge mvugira abayenjeniyeri muri rusange b'abanyarwanda hari ibikorwa remezo bikorwa n'abantu baba bamaze kugiramo experience ariko mu itangwa ry'isoko cyane cyane nk'amasoko wenda aba afite finansoma itari ya Leta y'u Rwanda ugasanga bashyizemo kondisiyo bazi neza yuko abanyarwanda bazazibona ari bake n'izihe kondisiyo zikunze kugaragaramo experience tuvuge nko kubaka umuhanda w'ibirometero 80 wa kaburimbo bakagusaba geotechnicien ufite experience y'imyaka 25 kandi wareba Leta y'u Rwanda izo specialite uyu munsi iziri ku isoko niza bize mu myaka 10 ishize ese nibyo koko experience y'imyaka 25 ufite 5 cyangwa 8 cyangwa 10 ntabwo yakora bya bintu ubwo rero aho ngaho niho bisaba ngo imikoranire y'inzego inzego za Leta zijya muri ya mishyikirano za negotiation zinegotiating zihagarariye abanyarwanda kugira ngo bazaze kuko na wa muntu wize ibyo bintu akamara imyaka 10 ntabona akazi nawe niho hahanda avuga ati n'umwana wanjye kuki yajya kwiga akabonabona nkuko nabonabonye kuki atiga ibitamurushya urumva bigenderaho ngaho nkaba rero navuga ngo na Leta cyangwa abatanga amasoko nabo bajye bashyira abanyarwanda ku mutima jyewe experience maze kubona umunyarwanda w'inyangamugayo niyo adafite experience mu kintu aharanira ko ataseba kandi muzarebe n'amasoko yagiye akorwa kanarangira nayari afite pressure yaba umuntu ku giti cye cyangwa ikigo runaka bakavuga bati twahaye umuntu rino soko ntagafite ubushobozi buhambaye ariko tugomba kumwitaho kugira ngo bikorwe bene iyo mirimo uzasanga yarakozwe neza nta n'ibibazo byavutsemo ariko kubera ko hazamo za gaps mwatse experience y'imyaka 25 uwatsindiye isoko yashyizemo amaseve y'abanyamahanga mu gihe cyo kwimplementing isoko ntimunarebye ko banaje ngo banakore hakoze babandi ariko wa munyarwanda agakora ari nk'umusabo kuri wawundi urumva byambura agaciro n'ishema ry'umuntu kuba yakagize bwa bunyamwuga nkaba rero aricyo nasaba yuko aba sinaba engineer gusa kuko buriya umwuga w'ibikorwa remezo urimo
professions zitandukanye harimo abayenjeniyeri harimo abarchitects harimo na specialties zitandukanye kandi ibi bibazo mvuga nabo bose babihuriramo kubera yuko umunyamahanga asa nkaho afite bamubona yuko afite ubushobozi buhambaye hakaba nabaza ka kazi ke ko yakoze ariko kuko ari we wasinye kontra akaba ari ugaruka kumukorera birumvikana birakuminimizinga bikaguca intege kandi inzego zikoranye byakemuka ibyo ngibyo Joyeuse dusigaranye umunota umwe gusa izo complaints cyangwa se izo mpungenge abayenjeniyeri bagaragaza haraho mubona ntamwe n'abandi nibindi bigo bya leta byo mvuze ibikorwa remezo mvuze ministeri ibikorwa remezo mushobora kumva ako kababaro kabo akabari cyahinduka nibyo koko akababaro kagomba kumvikana nimba kanahari ahubwo utakumva ari umunyarwanda cyaba ari ikibazo ngirango bimwe turi no gukora nkuko nabivuze hari ugusubiramo iyo categorization ibyiciro biri gushyirwamo ikindi ni ugukumira ibyo twita discriminatory criteria ubu ngubu icyo turi gushyiramo imbaraga ni ukugira ngo ibyo abavuze kuko nibyo koko dukunda kubona ukabona hari ukuntu bashaka gukumira abantu runaka kugira ngo wenda babe bashyiramo abantu bitavuze yuko gusa ruko ari ikibazo cya experience ahubwo bivuze yuko ni reasons nyinshi tugenda tutamenya neza impamvu koko habaho gukumira numva abantu bafite ubushobozi bagombwa koko guhabwa ku gaciro abatarabogera nabo bakazamurwa kandi n'ingingo ziri mu itegeko zifasha barwemezamirimo b'abanyarwanda yari byo twita exclusive preference n'ibiki byose bigakorwa kuko nabyo buriya turabimonitoringa ariko nyine hagomba kubamo ubufatanye nk'uko yabivuze nanisabira private sector yuko twakorana kugira ngo turusheho kuzamura ubushobozi koko nireme ry'ibikorwa muri barwemeza mirimo b'abanyarwanda urakoze cyane ya reka dushimire cyane unyeneje Joyeuse akaba ari umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gutunganya amasoko ya leta urakoze cyane natwe dushimire cyane injeniyeri Kazawade Papiasi akaba akuriye akanama gashinzwe kurwanya ruswa mu rugaga rw'abanjeniyeri ku rwego rw'Afrika akaba ari nayoboye urugaga rw'abanjeniyeri mu Rwanda akoze cyane kwa natwe